ati kumana ndani zako tabari rata kuboroga tarufuga ndi ndagahinga none naje wiye kujayo tarufuga ndagahinga none naje wiye kujayo kaja mwana muke usamaria utega maji wana unipe maji ayo nisiwe na kiu tena wana unipe maji ayo nisiwe na kiu tena. Hallelujah. Reka dutangire dusenga dushima Imana kuko Imana iduhaye igitondo cyiza. Data mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye, ndaguhimbaje kugira neza urakiranuka wuzuye ubuntu n'ukuri icyubahiro no kunesha n'ibyawe iteka. Rero tukuzamura icyubahiro, urakwiriye Mwami Yesu kuvugwa, urakwiriye gusingizwa no kuratwa. Niyo mpamvu tuguhaye kaze muri uyu mwanya kugira ngo wemere kubana natwe no kutugirira neza, utuganirize, twemere kukumva, na wemere kubana natwe. Mwami Yesu, iri jambo ryawe tugiye kuganira, indirimbo zikuramya ziguhimbaza, abazabyumva bose imitima yabo izabashe kunguka, izagira icyo yakira mu izina rya Yesu Kristo. Mitima isinziriye ikangurwe n'ijambo ryawe, yari ipfuye nayo izurwe kuko ijambo ryawe rigira ububasha bwo kuzura imitima yapfuye ndetse no gukangura imitima isinziriye. Ndagushimiye kukubana natwe kandi udushoboza muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Igitangaza kubona intwari za kera zo mu isezerano rya kera zicaranye nabo mu isezerano rishya, akwifuriza kutaburayo. Igitangaza kubona intwari za kera zo mu isezerano rya kera zicaranye nabo mu isezerano rishya, akwifuriza kutaburayo. Mwami Yesu ndakwinginze muri cya gitabo cy'ubugingo sigabure kuru ya Mose. Mwami Yesu ndakwinginze naje unyandike muri cya gitabo cy'ubugingo sigabure kuru ya Mose w'ibirori, zagushima zaguya mabuko. Mwami Yesu ndakwinginze naje unyandike muri cya gitabo cy'ubugingo ayisigabure kuru kurujya munsi w'ibirori, zagushima zamuye amaboko. Umusozi w'igikundiro aho abera bantegerereje, aho niho jewe sicara, aho niho saruhukira,
igihe nzaba soje urugendo abasaba barasinziriye n'abasaba bakiriho tuzumve impanda twese tuzamurwe dusanganire umukiza wacu tuzamara igihe turi kumwe na Yesu atupimire imirimo myiza twakoze umurimo utakoranye umwete tuzawugenderwa umurimo utakoranye urukundo tuzawugenderwa umurimo utakoranye urukundo tuzawugenderwa nyuma yo gupimirwa iyo mirimo myiza dukora Yesu azazamuka n'itorero rye aje kurimurika mu maso y'Imana azafata ijambo uwo munsi kuko rizaba ari rye asaganirira Data wa twese ibyo yakoye umugeni ibyo yakoye umugeni atuyu niwe watumye ngirizi kovu mbonana atuyu niwe watumye kubitwa zabikoni ati guyu guyu mugeni guye uise zamaraso yaje bizaba n'ibirori bizaba n'ibirori imana data izaguruka ku ndebe yayo izabineshejwe nuko tumaze kugerayo izafata umwiteri duhanagura amarira n'ibyuya twabize dukora uyu murimo izaganirira Data wa twese ibyo yakoye umugeni ibyo yakoye umugeni Imana Data izaguruka ku ndebe yayo izabineshejwe nuko tumaze gushikayo izafata umwiteri duhanagura amarira n'ibyuya twabize dukora uyu murimo izaganirira Data wa twese ibyo yakoye Adimeta la bondesa la kirimarite de properia Visa la mode la corme de bas Ibzo yako yungeni Ibzo yako yungeni Bizabani virori Bizabani virori Bizabani virori Bizabani virori Bizabani virori we Bizabani virori Bizabari birori Bizabari birori Bizabari birori Bizabari birori Ati kumana ndani byago Tamarira ndakuboroga Narupfukane ndagahinda None naje yego jayo Hari umwana umwafurika waririmbi imana cane kutakubabana mu ijuru ati kandi ntazaribayo kutakubabana mu ijuru ati kandi ntazaribayo numvise ko hari wa mazu mu ijuru hatagera ibyago nizubatswe n'umuremyi n'inkike zayo n'agakiza n'inzu yubatswe n'umuremyi n'inkike zayo n'agakiza ati kumana ndani byago ntamarira ndakuboroga ntarupfu kandi ndagahinda none naje nkwiye kujayo Tarupu kakita kakita Kone na she kuye kushayo Tiaba ya kihumurizwa Kaditi ya gisa kakinda Anese swani msisa zafo Ate kere si shokishu Anese swani msisa zafo Ate
tekezi cyo mujo ati kumana ndani byago tamarira taku taruvuka ndaga inda none naje kuye kushayo taruvuka ndaga inda Tarufu kandi ndagahinda none naje Yesu alipoketi kwenye kisima cha Msamaria kaja mwanamke Msamaria kutega maji Kwenye kisima cha Msamaria Kaja mwanamke Msamaria kutega maji Bwana unipe maji hayo nisiwe na kiu tena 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 Yesu alipoketi Kwenye kisima Cha Msamaria Kaja mwanamke Msamaria kutega maji Bwana unipe maji hayo nisiwe na kiu tena Bwana unipe maji hayo Amen Hallelujah Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abafilipi bice 2 murongo wa 5 Haravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu Tugiye kuganira ijambo rivuga kugira mutima wari muri Kristo Bundi abantu benshi usanga babwiriza abandi basenga niyo mpamvu usanga umuntu araririmba umuntu arabwiriza umuntu arasenga ariko akigira ishari umuntu akakwereka ko yakijijwe kandi akabigaragariza imbere y'abantu ariko umutima we agifite urwango ariko bibiliya yavuze ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu Paulo yandikira abafilipi abasaba abasabira kugira umutima gutunga umutima wari muri Kristo kuko umuntu wese wemera Yesu nk'umwami n'umukiza agomba kugira imiterere imeze nk'ya Kristo agomba kugira karaktere kiza Kristo iyo ubwiriza iyo usenga Iyo uririmba iyo witwa ngo umukristo ari ufite ibi karakteres tameze kisa Yesu tuburu wa Kristo ariko aba Kristo bagira uko bateye turaganira ibintu zaranze umutima wa Yesu gusa nibyo tugiye kuganira mu mwanya muto ya dufite kugira ngo Imana yo mu ijuru itugire neza hari ibintu bitanu byarangaga umutima wari muri Kristo
ikintu cya mbere cyarangaga umutima wari muri Kristo ni urukundo. Bibiliya izivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane zatumye itanga umwana yari ifite umwe w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo umwizera ahabwa ubugingo kandi ubugingo bw'iteka. Icumi na gatandatu niko bavuga, icumi na karindwi baravuga ngo kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi guciraho abari mu isi w'iteka, ahubwo ngo yabikore kugira ngo abamwizera bakizwe nawe. Imana kuri plane y'Imana yari ifite kuko igomba kutugirira neza, igomba kuducungura. Bibiliya ivuga ngo mu ijuru ngo habayeho habura n'umwe ushobora kuza kuducungura, mu isi arabura, ariko Yesu aritanga kugira ngo aze aducungure. Impamvu yatumye Yesu yitanga ni urukundo rwari rwumwuzuye. Iyo ataza kugira urukundo tuba twaracunguwe, kubera kuko urukundo niko rwa musaza ruramwuzura warangize atugirira impuhwe. Birasaba rero mu buzima bwacu kugira ngo tugire imiterere nk'iya Kristo, nuko tubasha kuzura urukundo, tukagira urukundo. Hari abantu benshi bakunda, bavuga ko bakunda Imana ariko banga abandi. Bibiliya ijambo ry'Imana zareba ngo ndi wavuga gukunda Imana utarabona ngo wanga mugenzi wawe. Nukuvuga ngo rero birasaba kugira ngo ukunde mugenzi wawe, ni wanga mwene so urabuta wanze n'Imana, kuko n'Imana uba wanze mbere. Kuko umwanditsi yaravuze, Yesu abwira abigishwa arababwira ngo nibabanga ngo ndi mukagira ikibazo, kubera kuko nije babashe kwanga wa mbere. Niba ufite umutima utari mu rukundo ntabwo ukunda Imana. Abakunda Imana bose bagira imiterere nk'iyayo, kandi imiterere y'Imana wa mbere ni urukundo. Bibiliya idusaba kugira urukundo, Bibiliya idusaba gukundana. Bibiliya iravuga ngo ntitugire umwenda uwo ari we wose tugira ngo nkeretse uwo gukundana. Birasaba kugira ngo urukundo rwacu rube urukundo rutaryajya. Apana kuza ubwira umuntu ngo Yesu ashimwe ariko umutima atari kuhari. Bibiliya idusaba gukundana, Bibiliya itwinginga gukundana, Bibiliya idutegeka gukundana, kubera kuko nibyo byari bisuzuye umutima wa Kristo, cyari cyuzuye umutima wa Kristo wari urukundo. Rero Bibiliya idusaba kugira ngo dukundane. Ijambo rya kabiri, byari bisuzuye Yesu, umutima wari muri Kristo Yesu warangwaga n'imbabazi. Imbabazi, buriya imbabazi abantu benshi tubayeho tudatanga imbabazi. Umwanditsi yarabivuze mu gitabo cya Matayo ibice bitandatu umurongo wa 14, aravuga ngo kuko Imana yacu izi tubabarira ngo niyo mpamvu natwe tugomba kubabarira, ngo nimbabarira abantu ibyaha babakoreye na so mu ijuru asaba babarira namwe ibyo mukora. Kugira ngo ubabarire mugenzi wawe ni ukumenya ko nawe uri umunyamakosa, kuko twese dufite amakosa, dufite intege nke, ariko muri izo ntege nkeya dufite bidusaba kugira ngo twige kubabarira. Ufite imisi warata dukanye nabo mwakundanaga mukivugana timukigendererana icaya gukoreye canditswe muri karine kugira ngo utazibagirwa usage sahe no kugira umutima utababarira. Ariko noneho ugendu hamagare abarabanzi bawe mubabarirane. Timukivugana timukigendererana icaya gukoreye canditswe muri karine kugira ngo utazibagirwa. Umwami
Dawudi yafishaga maraso kandi yacumuraga kumana ari kwimanika mubabarira kuko yagiraga umutima wo kubabarira usagesae no kugira umutima utababarira ariko noneho ugeze uhamagare abarabazi bawe ubabarirane idusaba kubabarira itwingingira kubabarira kuko Yesu yadukunze ngo arangize aratwitangira aratubabarira Bibiliya idusaba rero kugira ngo tubashe kubabarira yadusanze twigaragura mwifata idukuramo iratweza iratubabarira ikiruti bindi idusezeranya umugingo gahugenda uhagarare kumunara utegereze icyo nzavuga wimira amajwi yose ya Satani uhore witoza ukiranuka gahugenda uhagarare kumunara we aitegereza icyo nzavuga wimira amajwi yose ya Satani uhore witoza ukiranuka genda usenge wongere usenge wongere usenge tandukanye gusenga kwawe kuko ariyo nzagukiriza nzatanga ingabo nyinshi zipfe kubwawe Simso ndibwira kubagirira ahubwo ni nziza kugira ngo mbare mu mutima wibizaza nkabakunda ngamugende mubwira bababaye muhumurize abakomeretse mubabwire base barebe dufite imana itazihinduka kuko imana yadukunze bibiliya isiba ngo twari mu mwijima w'icuraburindi ntitwari dufite imana rurema twaraba kugirirwa nabi nk'abandi bose ariko Yesu aremera aradukunda ngo arangiseho aratubabarira amaze kutubabarira atutegeka natwe kubabarira abandi kugira ngo tugire umutima nk'uwo wari umwuzuye biradusaba rero mu buzima bwacu kubabarira kandi umukristo wese utababarira uwo si umukristo kubabarira ni igikorwa cy'intwari kubabarira ni igikorwa cy'abakristo bakijijwe bamaze kuba abantu bakuru mu buryo bw'umwuka iyo rero utababarira ni ukuvuga ngo uba ukiri umwana mutoya niyo mpamvu umwanditsi yavuze araba ngo ukiri umwana mutoya nakoraga nk'inzu ubwana butoya natekerezaga nk'umwana nakoraga nk'umwana niyumviraga nk'umwana ariko ngo maze gukura tangira kuva mu nzu ubwana noneho ndakura umuntu muzima wo kubabarira biradusaba rero bavandimwe kubabarira ubuzima bwacu rero dusaba kubabarira kuko natwe turi abanyamakosa bidusaba gukunda no kubabarira bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo ntibishoboka ko wavuga ngo ukunda Imana utarabona wagamwe n'isi ijambo rya gatatu guca bugufi bibiliya idusaba guca bugufi abantu benshi kubera kutamenya kubera umwuka wo kwishyira hejuru ntibagikenera guca bugufi iri jambo rigira amagambo abiri haba guca bugufi haba gucishwa bugufi
bibiri dusaba twebwe guca bugufi. Guca bugufi ni ukuza imbere y'ukomeye ugaca bugufi. Gucishwa bugufi ni ugucishwa bugufi n'ukurusha ubutware. Ari atwasomye umurongo w'umunane uravuga ngo Yesu yari Imana yuzuye mu bwami bw'ijuru ariko ahinduka umuntu kugira ngo adutsinde. Uravuga ngo yicisha bugufi araganduka ngo ntiyanga gupfa urupfu rwo ku musaraba. Nubwo urwo rupfu wari urupfu rukojeje isoni ariko aremera aca bugufi araganduka ntiyanga no gupfa urupfu rw'agashinyaguro urupfu rw'ibisambo. Yesu aca bugufi kugira ngo adusingi. Iyaza ari Imana yuzuye, iyaza Yesu ari umuntu ukomeye, ntituba twebwe aboroheje twaragezweho. Ariko aca bugufi kugira ngo asingire natwe duciriritse. Araganduka. Yesu atandukanye nabo muri kino gihe. Umuntu ari mu guhabwa impano, impano yo kwerekwa, ugasanga takicitaba abandi, takigendana n'abandi, takivugana n'abandi. Ari aho ni ukuvuga ngo amaze kugera mu rwego iwe atoba gikenera abandi. Umuntu yabwiriza kabiri gatatu bamukomera amashi akumva ko yamaze kugera mu rundi rwego, ugasanga kenshi ibintu bijanye n'abandi bantu ntakibyumva. Akeneye ngo bamutege amatwi bamwumve ariko iwe ntiyumva abandi. Akeneye ngo yishire hejuru ariko bibiri ijambo ry'Imana rizerwa ngo abishira hejuru ngo izabamanura. Niba ukeneye kuba uwo hejuru ca bugufi, uce bugufi muvandi. Zitubwira Satani, Satani ngo yari umuramyi ukomeye mu bwami bw'Imana, ariko umunsi umwe ngo yikubita ku mutima aravuga ngo naje ngomba kwicara kuri iriya ntebe. Abantu bose bishyira hejuru, abantu bose bikomeza, abantu bose b'icyubahiro ni abase Satani, kubera ko Satani ni we watangiye kwishyira hejuru. Niyo mpamvu umuntu wese uzishyira hejuru Imana izamumanura. Bugufi muvandimwe, Imana igukeneye guca bugufi. Imana nigukoresha ikintu, bibiri ijambo ry'Imana neza rivuga, umwanditsi arabivuga neza, aravuga ngo nimuza mukora ibintu zose mukabikora neza ngo muza muvuga yuko muri abakozi b'imbura mumaro. Kuko iriya tiyo tugira ituzanira amazi mu rugo, agaciro kayo ni amazi kazana. Ni ukuvuga ngo kata ariya masi ndayarimo, ariya matiyo ndagacira dufitiye. Imana ni gukoresha ukabwiriza ukabona abantu bemeye Yesu umwami n'umukiza. Uzi umenya kuko uri igikoresho gikoreshwa na nyiracyo. Agaciro si wewe, agaciro ni nyiri uri gukoresha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuko tumeze nka kujya kwa matiyo tuzanira amazi. Iyo Kristo atari muri wowe nta gaciro ufite mu bantu. Niyo mpamvu ugomba guca bugufi, kubera kuko ikikugira kugwishira hejuru si cawe, uragitijwe n'intizo. Eso Imana yo kikwakagiye Yesu ndi, kubera ko dufite abantu benshi bakomeye bishira hejuru ariko nyine baribagiranye, babaye amakuru, babaye amateka. Nuko bama bishyize ku rwego rutari urwabo, bishyira hejuru Imana ibacisha bugufi. Ntibaba bakigira wa mutima wo guca bugufi, Imana yonyine ibacisha bugufi. Kubera kuko iyo udaciye bugufi ucishwa bugufi. Ndawandi atarimwa Yesu, ndawandi tibitiro lili umutula kela kwa mana kubona abantu bali mugenda n'umushengero mwingi mu mutima. Kubona abantu bali mugenda n'umushengero mwingi mu mutima. Kutinga
gila gasiga byoshi byongalangiza Yesu umwa mukatubunula dayo hobe masoka banu siga byoshi byuli mukola bili byacha nyakininiye langise nyage nilimufile kandinga soma masomo mingi kalimbika nibulamba mwisha kugila ngondi longulu shakwa kalimbika nibulamba mwisha kugila ngondi kutiga gila kasika vyoshi vyonga langisa Yesu umwa mukatumulula tayo hobe maso gabano siga vyoshi vyuli mukola bili byacha nyakinini langise nyege nilimusole kandinga soma masomo mingi kalimbika nibulamba mwisha kugila ngo nilongulu shakwa kutinga gila gasiga vyoshi vyonga langisa Yesu umwa mukatumulula tayo hobe masoka ba siga vyoshi vyuli mukola bili byacha nyakinini dao andi atali mwa Yesu dao andi tibitilo lili umutu lake lagwa mala kuona vandu vali mugenda numushengelo mugi mumutima kuona vandu vali mugenda numushengelo mugi mumutima bibiliya yatubwiye ngo duce bugufi idusaba guca bugufi kubera ko Yesu nawe yaciye bugufi kugira ngo tugire wa mutima wari muri Kristo nuko duca bugufi Yesu yaciye bugufi kugira ngo asingire we wari woroheje jambo rya kane kutizirikana ubwe Yesu ntabwo yizirikanye ubwe mu bwami bw'ijuru ariko akenera kugira ngo adusingire narangiza kudusingira aducungure narangiza azotugeza imbere y'Imana atizikanyuke jambo rya gatanu kubana nabandi neza bibiliya isivuga ngo Yesu yakuze ashima nabantu n'Imana hari abantu benshi usanga asenga akaba ngo nubwo atoshimwa ngo nabantu ngo apfa kubashimwa n'Imana reka ngubwire muvandimwe uri anabantu batagushima Imana ntiyo bigushima kubera kuko abantu bapresenta Imana hano ku isi biradusaba rero umwanditsi yarabivuze neza mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 12 murongo wa 14 harabo ngo tugire umwete wo kubana n'abantu bo ngo nuwo kweswa ngo kuko umuntu wese uteseswe atazabona umwami Imana birasaba rero kubana n'abandi neza kugira ngo tubase kugira umutima wari muri Kristo nuko tubana n'abandi neza muba dukorana umurimo tubane nabo neza mubaririmbyi ubane n'abandi neza abapasiteri babane n'abandi neza abavuga butumwa babane n'abandi neza i departement yose duhuriyeho tubane neza muri quartier dutuyemo tubane n'abandi neza haleluya kubana n'abandi neza humura mwana wase isufuka byose ndabyumva kandi mbere y'ukubimbwira banamaze kubibona ntitubona biguteye ubwoba kuko nduwiteka Imana yawe Mana we no kugutabara burashaka gukora ibyiza ibibi bikandanga imbere mwami wanje Mana yanje humura mwana wanje isuvuga byose ndabyumva kandi mbere y'ukubibwira banamaze
Turasaba kugira ngo ubuzima bwacu tube dufite bino bintu kugira ngo tube dufite umutima umeze nk'uwa Kristo. Nukugira urukundo, kugira imbabazi, guca bugufi, kuzirikana abandi no kubana n'abandi neza. Ibyo ni byinshi ariko biri muso nateguye kugira ngo tugani kandi byo nitumara kususuza tuzaba tuzuje karaktere zose zari ziranzwe Yesu, kuko Yesu yari yuzuye urukundo. Yesu yari yuzuye urukundo. Urukundo ni rwo rwari rumwuzuye. Imbabazi ni zo zari itusaba rero ibyari bimwuzuye, kubera ko yaravuze aravuga ngo ndagiye ubwo giye mbuga simbasiga mwenyine ndabohereza umwuka, ndetse aravuga hari aho yavuze ngo ibyo nakose byose ndabibasigiye, ndetse ngo nibyo ndakose ngo muzabikora, kubera kuko nimunyizera muzabihabwa. Abizeye Yesu bagira umutima kuwa Kristo, bagendana Yesu, bagendana urukundo, bagendana imbabazi, bazababarira. Nubona umuntu utasubabarira, ntuka mutindeho, kubera kuko ntarakagira wa mutima wari muri Kristo. Abuzuye umutima wa Kristo uzuye imbabazi. Oya, imbabazi uzutanga imbabazi uko bwije n'uko bukeye. Niyo mpamvu usanga abantu wese iyo umuntu amukoreye ikosa rya mbere, irya kabiri asamubwira ngo n'ubushize wankoreye ikintu, ntiwigeze ubabarira. Kuko kubabarira ni ukwibagirwa, kubabarira ni uguta kure y'ibyo uwakugiriye nabi. Haleluya, haleluya. Iyo mu gihugu cya Usi hari umuntu witwa Yobu, yari umukiranutsi utunganye kandi yubahaga Imana, akirinda ibibi byose, umugisha n'Imana. Iyo mu gihugu cya Usi hari umuntu witwa Yobu, yari umukiranutsi utunganye wabaga Imana, akirinda ibibi byose. Sitaki yateye Yobu, ibintu bye birashira, abana be bose barapfa, umubiri uragwara, akomeza kwihangana, n'umuti yaretse Imana ye. Umubiri uragwara, akomeza kwihangana, n'umuti yaretse Imana ye. Umubiri n'umuti yaretse Imana ye. Umubiri uragwara, akomeza kwihangana, n'umuti yaretse Imana ye. Natwe nitubona ibyago n'imitego ya Satani, tubwire umwami Yesu kubwo urukundo rwe rwinshi, ntibaruna zadufite ntanubwo azadutererana. Natwe nitubona ibyago n'imitego ya Satani, tubwire umwami Yesu kubwo urukundo rwe rwinshi, babasa dufitiye nanubasa duterera. Haleluya, kubera urukundo rwe twenyine, uhitemo inzira y'ubugingo cyangwa uhitemo inzira uwo mugore we aramubwira Yobu ati watutse iyo Mana maze nawe ukipina. Yobu aramubwira, navuye mu nda ya mama nsasubira mu nda y'isi, gusa uzatanzwe n'Uwiteka. Navuye mu nda ya mama nsasubira mu nda y'isi, zose zatanzwe n'Uwiteka. Subira muda isi, zose zatanzwe n'Uwiteka. Navuye
atazunguka Bibiliya idusaba kugira ngo tugire wa mutima wari muri Kristo kandi tunga umutima wari muri Kristo Yesu tashari tusagire tamahane tusagire tarwango tusagire ta bugome tusagire tusabaho mu buzima buzuye urukundo buzuye imbabazi buzuye guca bugufi buzuye kuzirikana abandi buzuye kubana n'abandi neza ariko udafite umutima wari muri Kristo niyo mpamvu usanga benshi bagenda basubiranamo bagenda barwana bararwana bakarwana kandi bakarwana mu izina rya Yesu barwana basa n'abarwanisha k'Imana kandi muzukuri Imana itari mu ruhande rwawe Ibyiza ku Ije Simpson ifuza ubwo nizumu Demya nyifuza ho nyuzwe Unubwe Niwe tuzuzo chubu Zima niwe mpano Nikubiye msose Ibyiza ku Ije Simpson ifuza ahubwo nizumu demya nyifuza ho nyuzwe n'ubuntu bwe niwe tuzuzo chubu zima niwe mpano ikubiyemo byose ibyiza ku bije Simpson ifuza ahubwo nizumu remya nyifuza ho nyuzwe n'ubuntu bwawe niwewe cyuzuzo cyubu zima niwe mpano ikubiyemo byose mwana wanje n'uwondi sigukome amashi Usibuke byabige wabaye montano mukuzi Mana wase nuwoni sigukome amashi Usibuke byabige wabaye montano mukuzi Mana wase nuwoni ubuzima bugenda neza Hidurisenge sugerekeze mu miyana yabandagaye Nana wanje nubona ubuzima bugenda neza Ayi widurisenge sugerekeze mu miyana yabandagaye Uzature ko sizuriho Ni data wenyine wawe ikaze murije Mazutege ku mutima kureba ibyisiga igihombo utoza kanwa kawe kuvuga ibifitiye abantu umumaro Mwami wanje mana yanje Aigwa abantu baba mu nzu yawe Abo babasha kugushima ubudasiba Babasha kukuririmba ubudasiba Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka Bagikura hano h'amasoko Imvura nyinshi y'umuhindo Na igacambika imigisha Kanda wo bagenda bagwizi baraga Buri wese Aboneka mu maso imana y'isiyoni Kuyeme kugwizi baraga Ntabwo simisi zamara pumeka Ntanubwo simisi sigashe ku isi Ariko nimba ari myinshi ndizapfa ubusa
ibari mikeya ntabwo izapfusa iminsi yaje izapfusa iminsi yaje izapfusa iminsi yaje izapfusa oh hallelujah hallelujah Hallelujah, hallelujah. Tugire wa mutima wari muri Kristo. Icyo ijambo ry'Imana ridusaba. Biradusaba gutunga umutima wa Kristo. Biradusaba kugenda kuko Kristo yagenda. Tugire karaktere kizari muri Kristo. Acha tuteseke ulimwengu tutese. Watu shimange watu nene mabaya Atuta utupa ujasiri wetu Tutaendelea kumufuata Yesu Kajili tujalibi wavyo tunamu wa kiroho Majaribu ni mutaji kwa kuongeza imani Usinungunike kujalipi wavyo Jua imani yako ipo kwenye kipimo Mbona unalalamika uliachwa na mume Mbona unanungunika uliyetengwa na wasasi Ilo ni jalibu lako na kupasa unishinde Kumbuka safari yetu Ilianzia msarabani Acha tuteseke Ulimwengu tusese Watu watushimange Watu nene mabaya Hatuta utupa Ujasiri wetu Tutaendelea kumufuata Yesu Naeneye mubu utobwaje niruka inyuma iminsi ari kwirasize Negereye n'abakambwe ngo bangiri na misumbi zindi mu buzima Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux Je n'ai jamais trouvé La réponse que je veux Nabashije bibiliya igitabo nkunda cyuzuye amateka yukuriwe Nabashije bibiliya igitabo nkunda cyuzuye amateka yukuriwe Hakujya yagwarusi Iwacu niwo nzicara nkaruhuka Ngwino tujane mugenzi we Ngwino tujane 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 tugiye ngo tugire wa mutima wari muri Kristo twavuze ibintu bitanu soza ikintu ca mbere twavuze ngo icarangaga umutima wari muri Kristo ni urukundo ica kabiri ni imbabazi ica gatatu ni uguca bugufi ica kane ni ukutizirikana ubwe ica gatanu ni ukugira umwete wo kubana n'abantu amahoro ibyo nubigira uzufite karakteri za Yesu kandi ubwami bw'Imana uzabwishyura rero bavandimwe Imana ibahe Yesu umugisha Kandi Imana ibiteho mu izina rya Yesu. Amen.